Iyi radiyo mwumva ni radiyo inkingi y'amahoro, ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda. Bakunzi ba radiyo nyine basuje, muri kumwe na Musabyimana Gaspard. Kuri itariki 3 z'ukwezi kwa karindwi muri 2021 ngiye kubagezaho incamake y'igitabo nabasomeye, igitabo cyitwa La Pax Americana en Afrique des Grands Lacs. Ni igitabo cyanditswe n'umugabo witwa Melchior Mbonimpa. Melchior Mbonimpa ni umurundi rero yanditse iki gitabo, yacyanditse mu bihumbi 2000. Ni ukuvuga ko kimaze hafi imyaka 20. Ni ukuvuga rero ko ibyinshi ndababwira ni ibyo yagiye yandika muri icyo gihe. Ni ukubifatira muri icyo gihe cyane cyane ko mu mwaka wa 2000 murumva FPR yari imaze imyaka 6 ifashe ubutegetsi, yari imaze gusenya inkambi z'abahutu hariya muri Kongo. Ibyo byose rero byatumye Mbonimpa yandika iki gitabo. Ibyo ndi buvugemo byinshi ni ukuvuga ko biraba bireba icyo gihe cyo mu 2000, hashize imyaka 20. Wenda umuntu yatangira avuga ku nyito y'iki gitabo La Pax Americana dans la région des Grands Lacs. La Pax Americana ni ijambo ry'ikilatini, mu gifaransa ni la paix américaine. Ni ijambo rero bakunda gukoresha mu magambo make, ariko rivuga ko abanyamerika bageze aho babibihangange, basa naho bategeka isi yose ndetse bakayibwira n'ikigomba gukora, bagashyiramo n'amahoro uko bayumva. Amahoro uko bayumva rero ni ukuvuga kujya gushaka ibihugu bibashotekeyeho, byabemeye, bakabigira ibyabo ndetse bakabikoresha icyo bashaka, bagashyiramo amahoro bashaka. Mbese niyo mpamvu bavuga ati amahoro ari muri kariya karere k'iwacu ni amahoro y'abanyamerika. Ni ukuvuga ko abanyamerika bashyira amahoro uko bashaka bakurikije inyungu bafite aho hantu. Ni ukuvuga rero ko amahoro kandi ntabwo bivuga ko nta ntambara. Amahoro rimwe na rimwe bivuga ko bashyiramo amahoro y'intambara. Nyine amahoro bashaka y'abanyamerika ntabwo ari amahoro twumva, ni amahoro asa n'aho arengera inyungu zabo. Ni ukuvuga mbese ni ukurengera inyungu zabo, n'ibyo bita La Pax Americana. Ni ugushyiraho ikintu, gushyiraho amahoro yabo ariko kurengera inyungu zabo. Nibyo rero Melchior Mbonimpa avuga. Melchior Mbonimpa ni umuntu wize cyane, akaba arize cyane ibintu by'Imana. Yize teoloji, yiga filozofi, akaba afitemo impamyabushobozi z'ikirenga, doctorat. Ubu ngubu akaba yigisha muri universite yitwa Sudbury yo muri Canada, aho yigisha nyine ibyerekeranye n'iyobokamana. Akaba rero yarabaye umuntu w'igihangange, bigeze kumugira umwe mu banditsi 25 Radio Canada yamuhaye igihembo, umwe mu banditsi 25 b'abirabura baba muri Canada, ndetse yanabaye n'intumwa ikomeye cyane wo bita témoin expert, impuguke mu rukiko mpuzamahanga rwa Arusha. Ni umuntu rero yanditse ibitabo bigeze nko ku 10, yanditse ibitabo byinshi cyane birimo ubusesenguzi bwa politike, ndetse birimo n'inkuru ari byo bita roman, aho yabonye ibihembo byinshi cyane. Reka turebe mu ncamake nk'uko nababwiye. Ibitabo ubundi umuntu abashyira ku murongo kugira ngo muzabishake, ariko ntabwo wavuga ibintu byose biri mu gitabo ngo uzabirangize. Nk'iki gitabo gifite amapaje 250. Ni igitabo rero ntabwo wakivuga mu minota 10 n'ingahe ngo kirangize. Melchior Mbonimpa rero iyo atangira, nagiye mpitamo utuntu duke yagiye yandika kugira ngo mbabwire. Hari nk'ahantu ku ipaji ya 17 avuga ati etre hutu en ce temps-ci. Ni nko kuvuga ati kuba umuhutu muri iki gihe, ariko muri icyo gihe murumva ni mu 2000. Nibyo nababwiye nyine, mugomba kumva ko ari mu 2000. Aravuga rero ati nuko umuntu wese wavuye mu Burundi cyangwa mu Rwanda, ati muri iki gihe, ubwo no kuvuga mu 2000, ati usanga afite ibibazo bamubaza wagira ngo isi yose nibyibaza. Aravuga ati umuntu murahura akakubaza niba uri umuhutu cyangwa niba uri umututsi. Ati nuvuga ko yimubwiye ko uri umuhutu, aravuga ati ndakumvisha wowe shahure wamaze abantu. Ati wambwira ko uri umututsi akavuga ko warenganye.
ati ibyo bintu rero ati no muri Canada bajyaga babivuga ati ndetse nanjye ibyo bibazo bajyaga babimbaza. Urumva rero aravuga ati umuhutu ahari mu buhungiro, haba mu isoko, haba mu muhanda, haba muri bare, haba ku kazi, haba muri sinema, haba mu misa ku cyumweru, ikibazo ni icyo ngicyo. Baramubwira bati hariya byagenze bite, niba uri umuhutu cyangwa ukaba umututsi tubwire. Wababwira rero ko uri umuhutu cyangwa umututsi, urumva igisubizo bahaye bagifata babanje bumva niba uri umuhutu niba uri umututsi, bakavuga bati niba uri umuhutu nta kundi byagenda, buriya uri umwicanyi, niba uri umututsi urarenganya. Aravuga ati kandi ntabwo ari ibyo bintu, nuko aravuga ati no muri za universite, ati mu biganiro mbwirwaruhame najyaga ntanga, ati icyo kibazo cyaragarukaga cyane, ati rimwe na rimwe ahubwo ati nabonye abantu ngo bamubaza turi iki, ugasanga atinya kuvuga ko ari umunyarwanda cyangwa umurundi kugira ngo batamubaza niba ari umuhutu cyangwa umututsi, ashaka kwerekana mbese ko iriya jenoside yabaye mu Rwanda yagize ingaruka zikomeye cyane, uko abantu babona abanyarwanda cyangwa abarundi hagati y'amoko. Ni birebire rero ibyo bintu yabigarutseho cyane, ariko hari ahandi avuga nanone ibibazo by'abahutu n'abatutsi abigarukaho cyane. Hari ahantu avuga ati ese abatutsi bategetse abahutu mu mateka babigenje bate? Abyita ngo les stratégies de la domination. Les stratégies de la domination ni nko kuvuga bati ingamba zo gutegeka abandi. Aravuga rero ati buriya umututsi kugira ngo ategeke abahutu abashyire ku murongo, ati yakoresheje ibintu bino, yakoresheje ingamba enye. Aravuga ngo ni le pouvoir de tuer, ububasha bwo kwica, le don de femme mariage, gutanga abagore ubashyingira, hanyuma le don de vache, kugaba inka, hanyuma la maîtrise de la terre, no gutegeka ubutaka. Aravuga ati nizo ngamba enye abatutsi bakoresheje kugira ngo bategeke abahutu, akanazisobanura. Aravuga ati le pouvoir de tuer, ububasha bwo kwica. Aravuga ati mu isi, mu mateka y'isi, umuntu wese wari uzi kwica, umuntu watsinze intambara niwe wategetse. Ati gutsinda intambara, kumenya kwicana, ati ntabwo ari byo muri kariya karere k'ibiyaga bigari. Ati isi yose kuva yabaho niko byagenze, kuva mu Baromani. Abaromani bategetse isi, barayiyogoza kubera ko bari bafite ingabo zikomeye cyane. Atanga n'urugero rwitwa Hannibal. Hannibal ni umuntu wabaga hariya aho bita Carthage, ubu ngubu umuntu yayishyira hariya muri Tunisia. Carthage rero yari ifite umusirikare ukomeye cyane witwaga Hannibal. Hannibal rero yajyaga atera akagera ni Roma, yigeze kugenda atera Roma, arayiyogoza rwose, arangije arayitsinda. Bajya bamuvugiraho ibintu biri muri iki gitabo, ariko ndashaka kubaha igiparu cya Hannibal. Hannibal yaragiye i Roma aratsinda rwose, abasirikare be arababwira ati ngaho sha ni nka bya bindi ngo nimushugurukiye ntuza. Bajya babivuga ngo FPR imaze gufata Kigali ngo babwiye abasirikare ngo mushugurukiye, mbese kuvuga ngo nimwirwaneho namwe, bajya gusahura bagira bati. N'abandi rero Hannibal ngo yageze i Roma amaze gutsinda, aravuga ati ngaho sha namwe rwose murebe uko mwigenza. Abasirikare be rero ngo baragenda baranywa, bafata abagore. Icyo gihe ngo bari ahantu hitwa Kapu, bagira bati mbese barasinda, baranywa, bagira bate. Noneho Abaromani rero bamaze kubareba, barabarunguruka, barabatera muri iryo sindwe no muri ibyo byose, babaca ruhinga, nyuma barabatera, barabamara. Hannibal ataha abasirikare bose barashize, ku buryo ngo yagezeyo rwose ngo nyina akamubwira ati mwana wanjye uzi gutsinda, ariko ati ntabwo uzi ngo tu sais vaincre mais tu ne sais pas profiter de ta gloire. Uzi gutsinda ariko ntabwo uzi kubyaza umusaruro iyo ntsinzi yawe. Hannibal rero nuko byamugendekeye, ariko nabyo arabivuga, akavuga ati Abaromani kugira ngo bamwigaranzure nuko bagize amayeri, bakongera bagakoresha intwaro, bagafata ubutegetsi. Mbese avuga ko umuntu wese uzi gukoresha intwaro, uzi kwicana, aravuga ati niwe wategetse isi. Ati ingero ni nyinshi, umuntu ashobora no gutanga iza vuba ziriya zo muri Syria za hose. Aravuga rero ati umuntu wese wategetse niko byagenze. N'aha ngaha rero aravuga ati impugu z'abatutsi n'abahima bategetse aka gace k'ibiyaga bigari kubera baragategekesheje intwaro, bagiye bakagaruza ku ruhembe rw'umuheto. Ni ukuvuga rero ko aravuga ati n'ubu niko bimeze,
niba mubona nk'abariya mu Rwanda bakomeza kwitsisa bakagenda bagafata Kongo bagafata Zayire bakayizambya bakagira bate ni intwaro. Ni ukuvuga rero ko ahangaha aravuga ati iyo udafite intwaro ntabwo ushobora kuvuga ngo uzakomera, ntushobora gutegeka abandi. Iyo rero atanga ingero nyinshi, aravuga ati nko muri 90 FPR itera yaje ifite intwaro zikomeye cyane, iragenda ifata Kigali 94. Aravuga ati rero ati ibyo bintu ati mu myumvire y'abantu babayeho bakera b'Abahima n'Abatutsi habaga icyo bita la dynastie des Sangs. Ni ukuvuga ko muri bya bihugu biba mu biyaga bigari, la dynastie des Sangs ni ukuvuga mbese abategetsi b'amaraso, ni ukuvuga abantu bahererekanya ubutegetsi ariko babihereye ku maraso. Ni ukuvuga ko bya bindi nyine byo kwicana, murabizi ibyo bavugaga mu Rwanda, kwica umuhinza ugafata igihugu cye ukamuca ibinyita, urumva ibyo ngibyo avuga. Aravuga ati ibyo bintu abo bantu babyicengejemo babigira ingengabitekerezo yabo, iyo irodondotiwe kwica. Ikindi cya kabiri aravuga ati ikindi bakoresheje indi ngamba ya kabiri se rodondo femme a mariage. Aravuga ati muri biriya bihugu byacu cyane cyane abavuga u Rwanda n'u Burundi, aravuga ati hariyo ibitekerezo bivuga ko umugore w'umututsikazi ngo ari mwiza. Ati ni ukuvuga ko abahutu benshi, abahutu bashatse kurongora abatutsikazi, ni uko bavugaga bati wenda tubarongoye twazamukaho tukisumukuruza gatoya. Aravuga ati ariko iyo wamaraga kumurongora, ni ukuvuga ko si ubukwe, ntiwashobora kumusuzugura, wajyaga kumuhingira ukamwubakira, baramubaha ukabubaha. Ati urumva icyo ngicyo nacyo iyo baguhaga umukobwa wabo kubera ko wabaga nawe uzi kutiyizeye, waragenda ukaba nk'umugaragu wabo. Aravuga rero ati icyo kintu nacyo baragikoresheje cyo kubaha gutanga abakobwa babo, ariko bashaka kugira ngo bagire abagaragu, bagire abantu babubaha, bagire abantu baba abagaragu babo. Aranabivuga akavuga ati abo bita abahutu ba FPR mu Rwanda, ati nabyo umuntu yabivuga ati kuko harimo benshi babaga bafite abagore b'abatutsikazi. Ati urumva rero muri ibyo ngibyo byose harimo ibyo bintu byo kuvuga bati ntabwo wasuzugura daso ubukwe, ibintu nk'ibyo. Bati twarazamutseho gatoya kubera ko twarongoye umugore w'umututsikazi. Ibyo aravuga ati ibyo bintu bibaho mu Rwanda no mu Burundi. Ati ariko agaruka no ku kibazo cyitwa rometissage, imvange. Aravuga ati ese imvange muri bariya bantu, ati imvange ziraharenganira cyane, nyamara ati kuko niyo abo bantu batsinze, ati imvange zirahagwa cyane, kuko iyo baririmba intsinzi, imvange ntiyaririmba intsinzi, yaririmba zihereye, ntiyaririmba intsinzi kubera ko iyo itari umuhutu ntiyo n'umututsi iba muri icyo cyeragati rimwe na rimwe, ndetse bakavuga bati uruwaso. Ugasanga rero akavuga ati umuntu witwa imvange, ikimanye, ati baraharenganira cyane, ni birebire rero. Akavuga hanyuma rero akavuga iriya yo gutanga inka. Ibi ngibi byo mu Rwanda ngira ngo umuntu agenda mu mateka y'u Rwanda mu buhake, iyo soko yaguhaga inka, bambiyo umutware yaguhaga inka, wagomba kumuhakwaho, ugahinga, ukaragira, ugakuka amase, akagutuma iyo nka mbese noneho mwakozanyeho gake akayikwambura. N'ibyo rero yagendaga agira ati ndabona utakiye, akayikwambura, wakongera kumera neza akayiguha, ariko yabaga akuziritse. Muzi ibintu by'inka rero ntabwo ari ibintu byoroshye, ni ibintu batangaga, abyita ngo ni cadeau empoisonné. Ni nko kuvuga bati ni impano ariko isa n'irimo uburozi, kuko barayiguhaga ariko ugasanga barakuziritse igihe kirekire, udashobora yabyara ukagomba guha shobuja indi nyana. Byari ibintu birebire cyane, wazifata nabi akazikwambura. Yewe ibintu by'inka, aravuga ati inka rero nayo barayibazirikishije mu bintu byo kubategeka. Aravuga ati burya umuntu ufite ubukire niwe ufite ububasha, niwe ufite ijambo. Ni ukuvuga rero ko inka mu mateka y'u Rwanda n'u Burundi bayigize ikintu gikomeye cyane. Abari bazifite rero nibo bari bafite ijambo, nibo bari bafite ubutegetsi. Noneho yaguhaho gatoya akaguhaka rero. Akavuga rero icyo bita la maîtrise de la terre, kwigarurira ubutaka. Ubundi aravuga ati abahutu bari bafite ubutaka bahinga, ariko kubera ko abategetsi bagezeho bakaba abatutsi, ubutaka babugize ubwabo, bagira ibikingi, ndetse watera amahane bakakwirukana. We mu gitabo cyabyita ngo ni ukwangaza.
hanyuma wakongera gutera amahane bakakunyaga, yakunyagaga inka rero akakunyaga n'ubutaka ako wari ufite kose akakunyaga, cyangwa se akaba afite igikingi ukajya uhingamo, ariko uzi ko hari igikingi cy'inka z'umutware. aravuga rero ati byahinduye isura, urumva uwari ufite ubutaka yageze aho nabwo arabunyagwa, buba ubw'umutware, buba bw'umuntu ufite intwaro. Nibyo yavugaga, ni ibintu mu mateka yabisobanura, n'igitabo cyiza cyane rwose. Umuntu ushaka kumva ibintu biba mu bihugu byacu yagombye kugisoma. Ibi ni mbanyuramo n'utuntu duke cyane. Hari ahandi rero avuga ati robuku emisere. Robuku emisere, buku ni rugeyo, ni imfizi y'intama. Buku emisere rero ni inyito mu gifaransa y'incamarenga bavuga robuku emisere mu mateka y'abababiloniya n'abarameya n'abakibari, abantu ba kera. hari icyo bitaga robuku emisere. Iyo babonaga ibyago byateye, hari imfizi y'intama boherezaga mu butayu, ikagenda ikazazerera, ikazapfirayo, uhuye nawe wese akayikubita, bati ngiyi ni ya yindi yateje ibyago, uhuye nawe akayitera icumu. Mbese yabaga ifite ibyago byinshi cyane. Babyitaga rero robuku emisere. Ni ukuvuga ko bayifataga bakayishyiraho ibyaha byose, bakavuga bati niwo bitera ngaho genda. Nawe rero aravuga ko umuhutu yageze aho akaba buku emisere. Aravuga ati umuhutu yagiye inyuma ya Gahini, kuko hano aravuga ati Gahini, burya Gahini Imana ngo yamubwiye kuzagenda nawe akagenda azerera isi yose, ariko akavuga ati ese ngo yabwiye Imana ati ese bazanyica, nzagenda mfashe mu gahanga kugira ngo batamenya, noneho bakanyica. Ati cyakora wenda yaba nibura banyiciraga. Noneho ngo Imana iramubwira iti ntawe uzakwica, uzakomeza uzerere gusa, ntawe uzakwica rwose. Ati n'uzakwica nzamurangizaho, ntabwo nzakurinda kugeza upfuye. Ariko yari yamuhannye nyine kuzerera ubuziraherezo. Uyu rero aravuga ati umuhutu we ntabwo ariko byagenze. Gahini yashatse urupfu ararubura, Imana irarumurinda. Naho umuhutu we yaravuga ati ndapfa nzira iki, ahubwo urupfu rumugeraho. Ahangaha rero abivuga ashaka kuvuga biriya bateye inkambi zo muri Kongo kuva 1996 kugeza hafi 2000, ndetse yandika iki gitabo muzi ko muri 1998 naho bateye. Aravuga rero ati ntabwo bishobora kumvikana icyo gihe bateye bavuga ko bashaka kwica abajenoside, ati ariko ntabwo wafata nk'umwana, umukecuru, nibo buzuye muri biriya byobo byo muri Kongo. Muzi ko icyo kibazo cy'abantu bapfiriye muri Kongo, hariya abahutu bapfiriye muri Kongo ubu ngubu barimo bakivugaho. Ni ukuvuga rero we aravuga ati abahutu barabahize biratinda, ati Gahini we rwose yagize Imana, ati abahutu bagiye inyuma ya Gahini. Ikindi avuga ni uko avuga ati muri ibyo byose ni uko burya amahanga, ibyo bita communauté internationale, baravuga bati bafitemo uruhare runini cyane, ariko iyo bafitemo uruhare iteka bashaka umuntu wabyegekaho. Umuntu wabyegekaho rero baravuga bati ni abahutu, nibwo bari bakwiye bakabegekaho. Kuko aravuga ati ntabwo byumvikana ukuntu FPR yateye ziriya nkambi ikagera mu mashyamba hariya. Aravuga ati biriya byose ni abanyamerika bari babahaye intwaro, ndetse hari ahavuga ko intwaro za Kabila bazimuhaye rwose mbere. Se yari yaramubwiye iti ngize intwaro, ndetse baranamubwira bati mu butararwaye ntazashobora kurwana. Byose rero ngo bari barabimubwiye. Niyo mpamvu usanga iki gitabo nyine yakise ngo ni Pax Americana de la Rio de Gararaca. Nuko aravuga ati byose umuntu usanga bishamikiye ku banyamerika. Agera no ku biriya by'itegurwa rya jenoside. Aravuga ati iyo usomye ibitabo by'isi yose bavuga ko iriya jenoside yateguye igihe kirekire. Ati ibyo rero bituma nyine abantu ntawita ku kintu cyose gishobora kugera kuba ku muhutu, baramwica, bakamukubita, bakamutuka. Ati kubera ko bavuga ko yakoze ibintu bitabaho. Ati hanyuma rero n'ushatse kubivuga bakavuga ko arimo akora phobia, revisionisme, ati cyangwa se negationisme. Akavuga ati ibyo nabyo ni ikindi kibazo gikomeye cyane, ni ikindi cyasha bagarutseho. Ariko ubu ngubu baravuga nk'umuntu wagiye kuba umuntu w'umuhanga wagombaga kuvuga ibyo atekereza mu rubanza rwa Arusha. Aravuga rero ati biriya bintu ntabwo ari byo byo kuvuga ko hari gahunda yabayeho, ntabwo bigeze bayerekana. Ashyiramo abantu nka ba agency ibyo bagiye bavuga n'abandi.
hari aho avuga ati ashyiramo ikintu gikomeye cyane, aravuga ati mu gitabo cya Regency cyitwa ngo Rwanda 3 jours qui ont fait basculer l'histoire. Donc Regency yanditse igitabo cyitwa ngo Rwanda iminsi 3 yatumye amateka y'u Rwanda ahinduka. Ni ukuvuga rero abavuga ari amatariki ya 6 ya 7 n'umunani muri 1994. Aravuga ati Regency ngo haraho yanditse ngo umwe mu batangabuhamya banjye ngo nabajije ngo yaravuze ngo numvise Colonel Bagosora ngo na Lieutenant Colonel Nkundiye ngo bavugana, noneho ngo na Major François Xavier Nzuwonemeye ndetse ngo na Louise Ntabakuze ngo Bagosora ngo yarababwiye ngo muhere ruhande. Uwo kavuga rero ati bivuga ngo commencer par notre côté, guhera ruhande ariko ni nko kugenda nyine ntacyo ushigaje. Akavuga ati cette expression évoque une opération de ratissage systématique. Nibyo nababwiraga nyine guhera ruhande no kuvuga ati mugende rwose ruhande ntimugire icyo musiga. Aravuga rero ati iryo tegeko urumva ati Regency yabyanditse mu gitabo ashaka kwerekana ko ibyo bintu byateguwe. Aravuga ati ariko Regency dawo ni yarahari, uwo muntu wabimubwiye yumvise Bagosora ari he ko abasirikare bakomeye. Aravuga ati ni ibintu bidafashe cyane rwose. Aravuga ati iyo plan kuri we nta yabayeho. Nibyo ngibyo avuga ko Regency bavuze n'abandi babivuzeho. Aravuga ati ni ibintu usanga ari ibyo gupapira. Arakomeza rero akavuga ati mu gika gisa n'ahari cyanyuma, aravuga ati le prix de la pax americana, ni ukuvuga igiciro cy'aya mahoro abanyamerika bashyize mu bihugu byacu. Ahangaha rero ni hagaruka akavuga ati ahangaha nyine aravuga ati ibintu ari amahoro nyine y'abanyamerika, iby'abanyamerika bashyize muri biriya bihugu byacu, biriya bihugu byo mu biyaga bigari, ati ni ibintu bizafata igihe cyane, ati ntabwo ari ikintu cyoroshye, babiteguye kera, ati kandi bizakomeza, ati kuko bizakomeza kubera ko ariko babishatse. Aravuga ati hari raporo ya CIA, ni ukuvuga inzego z'ubutasi z'abanyamerika bashyize mu binyamakuru mu 1990 igihe FPR yateraga iturutse i Bugande itera Habyarimana. Aravuga ati inyeshyamba za Kabila icyo gihe zari mu bantu bafashije FPR gutera u Rwanda. Ati iyo ni raporo ya CIA ibivuga. Noneho aravuga ati CIA naho yemeye kohereza intwaro mu Rwanda i Kigali. Hanyuma aravuga ati yari yateguye nyine ko ukuraho Mobutu. Hanyuma aravuga ati bagiye gutera Kongo, ati CIA yari yaraguze 2/3 by'abasirikare b'abanyekongo. Ni ukuvuga ko yari yarabahaye za ruswa, yarabakorompye. Ikubagura no kuvuga ni nko kubabwira bati tugiye gutera, dore mufata amafaranga, ntimuzatera amahane, mujye mureka tufati ibihugu dukureho Mobutu. Kandi koko niko byagenze. Urebye ukuntu Mobutu ukuntu Kongo mu mwanya muto bayifashe bakagera i Kinshasa, nta muntu urwanye, usanga kuko ari byo. Aha rero Melchior Mbonimpa yavuga ati za raporo zirahari ko CIA yari yaraguze 3/4 by'abasirikare ba ofisiye bagomba kuyobora urugamba b'abanyekongo. Ni ukuvuga rero ko ibyo kuyobora urugamba byari bihagaze. Ni igitabo rero cyiza cyane, ntabwo ibimo byose mbirangije. Avuga mu masezerano ya Arusha, akavuga n'ibindi byinshi cyane. Mbese iyo ubirebye usanga cyane cyane ko ibyo nababwiye n'ibyo ku Rwanda, kuko avuga n'ibindi byinshi byo ku Burundi. Ni igitabo rero mugomba gusoma, kirimo isesengura ry'umuntu w'umuhanga cyane, wabonye n'ibiciro byinshi kubera ibintu yandika, kubera n'ubushishozi agira mu bintu bye yandika. Ngaho mwirirwe, mwari kumwe na Musabyimana Gaspard.